Uriya mukobwa rwose nabonaga asa naho rwose birimo irabyemera, ariko uriya ba mwana wanjye uriya miliyoni 5. 5 rwose udakuyemo nimwe. Papa nakubashye nanze kuvuga nabi. Nukomeza kuzana ibyo kugusumba ahubwo ni mwebwe mu nsumba. Wowe n'uriya mugore wawe, akusundura mugore wamubonye biki? Wowe mugore afite iki gitangaje gituma ibintu byose mu rugo bibura amahoro? Ariko nere uriya mugore wanjye ujye umubona. Ariko si mama. Niba atashobora gutanga inkwano bamwatse, uwo nguwo azakugurira igitenge kigezweho. Cyangwa uzaba nka rya zina ngo ndongora nitunge. Uriya mwana mana urumva ibyo bintu njye nabyihanganira. Ngira ikintu cyatuma najya gushyira umutima hamwe, kikongera kikansubiza urukundo rwanjye nawe nkuko rwahoze, kuko uriya mwana we yaje ameze atya, yaje gutandukana. Ikibazo ni ugusohoka ngahumura ndabikora, sibyo? Ariko wishime, sibyo mugore mwiza? Urakora iki? Urakora iki? Uriya mwana arava muri runo rugo, njye nawe dusigaye twisanzuye. Umwana ntago ahava kandi nawe ntago ugenda. Yewe sha. Yego papa. Romeo. Kunde bukataje rurajyaye. Nyine ubu ugiye guhura na chéri wanjye. Tugiye guhura, tugiye gusohokera. Habyo tugiye kuganiraho. None we numva uko abitekerezaho nyine. Kuko mwavuze ngo mwavuze ngo iby'amafaranga menshi cyane, none we tujye kwiganiraho ubwacu twembi, mubaze we abitekerezaho iki, abyumva ute? Wa mwana uzi guhatiriza ibyanze wajya ubyihorera. Iyo byanze biranze. Urareba uriya ari umukobwa waguca umugongo, akaguca ubwonko, akakurindagiza, ukaba wararindagiye neza usigaye uri kimeze nk'igihondogoro. Oya siko no kuntuka. Oya reka narakubyaye, ngomba kuguhana. Ariko nuse wahana utuka umuntu koko? Reka yindi mukuru ndisobanukiwe. Aretse kugutuka se sinagukubise uri umwana nkagukuze mu kinyabupfura. Cya wihangana. Nta kibazo. Nagomba gututse nkanze. Ibyo bintu uvuze ngiye kuganira. Ako se nundi papa reka mubaze. Ibyo bintu ndi kumva uri kuvuga ni biki? Nundi nkwano ni iki? Inkwano. Menya inkwano ni iki? Reka nkubwire rero inkwano. Inkwano ni inka ihuzi wabo mukobwa ni wabo muhungu. Inka icyo aricyo byose niyo yaba amafaranga, ariko bisobanure ngo ni ibihuza imiryango. Iki ima neza gihuza imiryango iwanyu no kwanyu kwa sobukwe, ukaba umuryango uyu biterwa n'inkwano rero yabahuje, niyo nkwano. Wewe waruzi se ko ari iki? Turi abasore nyine tudukeneye gusobanuza abasaza nkamwe mwatubyaye, ariko mwavuga ibyo bintu by'inkwano n'ibiki. Amafaranga badukeneye menshi pe, ndumva ko ari ukugura ngaho pe. Biriya bintu ngiye ntabwo ntibibaho. Ngiye niyo mpamvu ngiye kuganira na chéri wanjye numva uko abyumva, kuko ngiye biriya sinshobora kubyemera. Reka mbwire papa, ngewe sinshobora kubyemera. Ngiye ndashaka ko abantu bose bamenye, cyangwa se isi yose imenye ko ngiye ndi mu rukundo, niyo napfa bamenye icyo mpfiriye, sibyo? Yego. Kandi ko nanjye numva ko iyo nkwano niyo yaza, niyo guza umuryango ukaba umwe, sibyo? Ariko napana byo gupanika, ibintu byo kuza kuducara amafaranga apanitse. Okay, juste. No. Ibyo uvuga oya uratekereza wabyumvise neza cyane. Kwaba ari nko kugura. Kwaba ari nko kugura, kwaba urimo kugura. Wagira ngo ni uguciririkanya ibiciro. Ubwo umaze kubyumva rero, Imana ishimwe. Rero nyine wamago ahead nkagenda nkareba. Ngiye nkavuga ati no kuva kwizima. Aya papa. Reka rero nkubwire. Ngenda kunda. Ntabwo nakubuza uburenganzira. Ubwo umaze kumenya nkagusobanurira inkwano icyo aricyo, nawe ukamenya inkwano icyo aricyo, ugaza kuhifindura ukamenya n'umuryango guhura n'undi kivamo, niba ari urukundo cyangwa ari iki. Ntabwo nakubuza rwose, komereza genda mujye kuvugana. Kuva naho miliyoni 5. Amafaranga menshi cyane. Ni menshi, ni igitero. Ni igitero. Sibyo? Uzi ko ari amafaranga yadutungana n'umuryango wacu, no kwa nyogosenge, no kwa nyokorome, neza neza agasozi kose. Rero papa, nicyo cyari kinjyanye. Ubona ibyo uzanayije kwambara neza. Ndabibona rwose. So rero reka ngende mvugane na chéri wanjye. Okay. Tubivuganeho, ndashaka numve mind ye, imyanzuro yabo bari gufata ubu ukabyumva. Niba icyahinduka tubimenye. Gusa muzehe, hari umuntu wavuze ngo ndi mu rukundo nzapfa rimwe sinzapfa kabiri. Ngo ni njyewe rero. Igikuru nuko amaze gusobanukirwa. Ndi mu rukundo papa. Ngaho gerayo rero turebe. Sawa. Sawa sawa. Chéri umeze ute? Ntabwo nari mberutse ni ukuri. Umva, nakuzanye hano kugira ngo twiyibutse ibihe bya mbere byacu, twishime, tuganire, mbega uyu munsi ni uwanjye nawe. Mba nari mbikumbuye cyane, cyakoze wubahirije ikintu nagusabye. Gusa mbona yuko unkunda byanyabyo noneho. Ubizi se ko ngukunda n'ubundi? Erega nawe hari igihe uba wandangaranye nkabona witaye ku by'umukobwa wawe gusa, nkabona njye nta gaciro kiri kumpa. Gusa bise binyereka yuko nanjye mu bantu zirikana ndimo. Chéri, urabizi yuko ngukunda kandi cyane. Ubwo rero kuzirikana ni ngombwa, niyo mpamvu kuzana ahantu nk'ahangaha hari akayaga hameze neza, nahakunze cyane. Neza. Ndavuga ngo rero kugira ngo urukundo rwacu rukomeze. Chéri ni heza cyane kandi ni ukuri ndishimye cyane kugira ngo nzane ahantu nk'ahangaha ni agaciro cyane. Urabizi n'ubundi na kera uzi ko twasohokaga tukagirana ibihe byiza, n'ubundi rero ntawe byagiye. Ariko chéri hari ikintu utagomba kwibagirwa, nta mpamvu yo kugira ngo umwana wacu bamuteshe agaciro. Ndabyumva. Amafaranga ntabwo ari amafaranga yo guha umwana, wibuke yuko umwana wacu yize, twaramurihiye, yize amashuri menshi, kereka hari atabaho niyo asigaje kwiga. Sinzi icyo kintu ni ukuri kandi urabizi ko nanjye nagitsimbarayeho kandi tugomba kugikora. Tugomba gutsimbarara kuri ariya mafaranga uriya mukobwa agomba kuyazana. Mba nkubwire nta mpamvu kugira ngo badusuzugure, reka nabo baje nabi barafata umwana watuvunnye tukamurihira akiga akagira ate, akazana utuntu tw'udufaranga turashira. Mbabarira sibyo? Ntuzanengwe sibyo? Uri mwiza humura. Ntuzanengwe ndakwinginze sibyo? Ntabwo ngomba kugutenguha. Hanyuma rero ndishimye ko wanzanye ahantu heza, nakunze cyane. Koze kwishima kandi ndakeka ubwo ibihe byacu twongeye kubisubiramo gusa cyane cyane cyane. Aha. Kame twiteyo. Chéri, ndishimye cyane. Umva, we ntabwo wakwishima nkanjye kuko ni njyewe wishimye cyane. Chéri, kureba hariya cyane ni iki? Reba bariya bantu kubareba. Umukobwa wawe uramubonye? Namubonye. Kariya si kagasore bari kumwe? Chéri, uzi ko ari we? Ntabwo bari buhure. Umukobwa utagira ubwenge. Chéri, ngiye gukora ikintu hano kitigeze kibaho. Ntabwo bari bunkire. Chéri, thank you so much. For what? God bless you. I love you so much. Cheers. Yeah. Ahantu ni sawa, ndayishimiye cyane. Konere. Cyane papa. Yari mukobwa wanjye. Papa wasuza umuntu. Muri kumwe ni. Nese turi kumwe ntabwo umuzi. Wajya kukugirira intambara. Base wakicaye. Nese umufasha akora iki? Naguhaye gasoko yuko udashobora na rimwe kurongora umukobwa wawe. Papa ntabwo ndi umwana nihitiramo. Ariko umukobwa wanjye ndamukunda. Watuma nkora ikintu ntigeze nkora mu buzima bwanjye. Njye nkunda umukobwa wawe. Nkunda umukobwa wawe. Ese ngo ni iki kirenze kuba twicaye hano? Hari ikintu usanze turimo? Umugore nshaka nifuza ni umukobwa wawe. Urumva ibyo biri bikwiye. Bakugezaho kurwana. Ariko ni cyo. Wagiye ureka muri kure. Ubu uturutse yose uje kurwana. Ese ubwo biraguha ikihe cyubahiro? Rero ndakubwiye yuko ntashaka uno musore. Ariko urabyanga. Nese akugize iki? Akugize iki? Umva nkubwire. Wa musore we. Akubwira ngo ibintu bidakabije.